Utuvugana se Mico the best agusabye urukundo rumo. Inde? Mico the best. Nakubwiye ko najya nkundana. None kandi ari umustar ukomeye mu gihugu. Sinzi nyine to. Kandi wasanga ari umunyonzi gusabye urukundo ari umuhereza. Niruka. Warahabonye nyine nese arahakumara iki? Amaso arareba indika burara. Ibihe byiza kuba kurikirana ibiganiro by'ubumwe media nitwe ko mukomeje kumererwa neza mu byo byose mukora bigiye bitandukanye yewe mbasuza aho murose ajya atandukanye narabwiye ati nimuzajya mwumva cyangwa mukatubona ibyo murimo byose muzajye mubireka yewe mutege kuko narabwiye ati ibyo dukora byose biba birimo inyigisho yewe no kugirana inama yewe nibyo utazi ukagenda ubimenya uno munsi nonge ngarura umukobwa wacu navuga yuko ko ari umukobwa uteye ubwuzu yewe ari wese amubonye yamukunda ikintu cya mbere nabonye afite ibimero bikeye ubwoba mbe na mbere ndagira ngo atangire abibwira dukomeze icyatuzanye izina ryanjye ni rya rindi risanzwe ariko ni Ana. Ana amazina ni Ana haje uciye Nyacyonga yego Nyacyonga ariko bimeze neza nari cyane rwose cyane banyweye amata cyane n'inshyushyu byose usubwo urumva naza kuri kino kiganiro nanyweye amata ko numva uteye ubwoba se hapi ntago nteye ubwoba none se mubaze mbaza narebe ubwa mbere nagusabye urukundo rarunyima ndugusabye none urahita unyemera hapi ntago byakunda nungu ntago byakunda aha nimugoroba narindi online urumva nandi kuri Facebook nuko mbona story iteye ubwoba ndavuga ati ndashaka yuko ko uno munsi tuza kwiganiraho uri tayari ya nabonye inkuru urumva ivuga ati umugore yatandukanye n'umugabo wiwe kubera iki kwako afite igitsina gitoya urumva nge nyikiboneye inkuru nge nagize ubwoba ndavuga ati se ibyo bintu bishoboka ute kuburyo umugore ashobora gutandukana n'umugabo kwako afite igitsina gitoya ndajyago ibyo bintu wigeze ubyumva hapi ariko nyine ibyo bintu ntago bishoboka umugore yatandukanye n'umugabo kubera ko afite igitsina gito njyewe nkubwiye yuko umugore yifashe aritereka abwira umugabo ko tutakongera kubana mu gihe ufite igitsina gitoya uri kumva icyo kintu njye nagize ubwoba ibyo bintu bishoboka ute hapi pe ntago bishoboka nese habaho abagabo bafite ibitsina binini n'abafite ibitoya ese si muri abakobwa ntago mujya muhura nabo se shawa hapi pe ese mu bagabo bose wajyamanye nabo hari wigeze ubona ufite igitsina gitoya nawe bose rero ufite ibinini yego none se muri abo bose wahuye nabo hari wigeze uvuga ati cyazo no muntu afite none se uwo mugore wanze umugabo we nta kuntu byagenda cyangwa mwabikora ngo mugabo aze twibanire ubu ngubu uri kumva mwakwibanira none se reka mubwire niba umugore wa mbere yamwanze akamubwira ati sinshaka kubana nawe mu gihe ufite agatsina gatoya ubwo uwo muntu yagufasha iki reka nkubwire ntabwo uwo mugore nyine yamwangiye ngo nuko afite igitsina gito ahubwo afite impamvu ari mu bandi bagabo ntabwo uwo mugabo bamwangiye icyo ngicyo nawe niyirebe none se reka nkubwire uri umugabo ufite igitsina gitoya ashobora gukora ibyishimo bikarangira cyane rwose usibye ko nyine ngiye abo bafite ibitsina bitoya n'abazi kandi bajya bavuga yuko batajya bakora ngo barangize cyangwa ngo bashimishe n'uz'umugore njye ntabyo nzi pe ntabyo nzi aha ejo bundi nari nibereye santere suhazi nuko mbona umukobwa ariko umukobwa ngiye ikintu cyantangaje n'uburyo yari yambaye urumva umukobwa yaciyeho yiyambariye ikariso gusa uwo muco uracyabaho ku bakobwa yaguciyeho yambaye ikariso gusa ngewe umukobwa namuciyeho yambaye ikariso gusa n'isutiye cyane rwose biracyabaho nese ubwo ni ubusitani cyane none se biriya bintu ubona ari byo kwambara ubusa banza njye undebe njye nambaye ne
ariko wambaye akantu nyine nubwo katagaragaza hose ariko hano gutyo urambaye hajyaga akantu wambaye bakita ngo iki bakita kabuci ariko nyine aka kabuci wambaye ntabwo kerekana ahantu hose ariko njyewe nabonye yari yambaye ikariso gusa none se icy'ingenzi wigeze ukibona icy'ingenzi ariko inyuma narahabonye warahabonye nyine nese arahakumara amaso arareba indi kaburara cyane rwose nta kintu byakumarira yego none ikintu gisekeje yageze imbere abasore bamutera amabuye amutiye amabuye avuga ati igihe tugeze ntabwo cyo kwambara ubusa ariko nizere ko bamuteye amabuye mu gihugu kitari icya Kagame nanga ntuse nuzi ko bitemewe nese reka nk'urundi rugero muri arena hari igitaramo kigeze kuhaba n'icyo gitaramo cyababaye hari umukobwa waje yambaye ubusa ariko ubu tuvugana bamukatiye imyaka 5 kwambara ubusa ntabwo njye ibyo bintu mbyumva pe none se ndereka mubwiye rero aho uzagerageze wambara ubusa nawe ujye mu muhanda urebe ikuba cyane rwose ubusa simbwambaye ego ntabwo gucyo ubwambaye wambwiye ko wambaye buci none se ubu ngubu hari iki kirimo kiragaragara nyuma ntabwo birimo biragaragara usibye ikibero kirimo kiragaragara nta kiri kirimo kiragaragara abantu badukurikiye nibo bari buze kwiterera komenti bari buze kutubwira niba nambaye ubusa ati ntabwo nambaye ubusa mutubwire bajya muri komenti batubwiye niba wambaye ubusa ako mbere nambaye rinete nziza murakoze thank you ndabona n'ibintu wayisize ni ibisanzwe ubu tuvugana se Mico the best agusabye urukundo ari umuntu inde Mico the best nakubwiye ko najya nkundana none se kandi ari umustar ukomeye mu gihugu sinzi nyine to kandi wasanga ari umunyonzi gusabye urukundo ari umuhereza niruka umunyonzi vugisha ukuri abakobwa b'iki gihe ngiye muransetsa umunyonzi agusabye urukundo arumuhaye umuntu ukomeye umuntu w'umusitari ufite izina agusabye urukundo arumwimye urumva ibyo bintu atarimo difference ikomeye sitari se musitari ibyo bivuze iki none se umusitari ntabwo ari uzagutunga azatuma ubaho neza icyo uzifuza ibyo birashira ibyo uzifuza byose azabiguhereza none se kamubwiye nukundana n'umunyonzi uzabona umugati wa mu gitondo se wapi ariko hari amahoro ushobora gukundana n'umusitari nta mahoro ahari sibyo njye nakubwiye ufite amahoro Mico the best ndabizi ni umuntu witonda pepe aya ntakirimo ubu muri make yakwifatira umunyonzi reka mubwize uko ahisemo nabi ndeka naribi nahisemo nabi naribi ubu ngubu urabakatiye abantu zose ari Diamonds Diamond uvugisha ukuri ase ntago mukunda nikundira Kirisizi Kirisizi umukundira iki Kirisizi nkunda ukuntu yagitingamo ikintu nyine nkakunda uburyo yambara akaberwa nkakunda n'indirimbo ze none se Beri nako Ana reka nkubaza ureka kujya gusenga urebye nyine se mana yanjye urusengero sinzi n'ahantu rusigaye ruba yego shuwa ntabwo wajya gusenga none se mbayeho udasenga mbayeho neza pe nose urumva Imana itazaguhana ntabwo yamana umukobwa mwiza nk'uyu nguyu utajya ujya gusenga nta kibazo pepe kandi bajya bavuga ngo ati umuntu udasenga Imana ngo izamufata imucumite imukawushe ntabwo bishoboka kandi bazagukawusha ndi kubyumva reka ahubwo bari abasenga njye mbona aribo bakora ibyaha yego kandi ubu ngubu umwanya wo kujya gusenga uba wibereye mu kabari cyane rwose nagiye kuryoshya none z'akabari ugakundira iki ni ze nyungu z'akabari mbwira ariko we ntabwo ubizi buriya ziguhuriramo n'ikiji kikagutamo fo wabyore wakiniga cyamara kugutamo birangiye mu kabari se amafaranga bote we muri make ubishakiye amafaranga kugira ngo ubeho ariko se nta mafaranga ufite uzi ko wabaho si byose nakubwiye wakwikurikira Mico the best aho kuyagufata uwo munyonzi ko umunyonzi yakintu akumarira nanone ibyo tube tubiretse ubu ngubu akabari n'umukunzi wa byadanje cyane rwose wifuza ko dukundana yazana ribi ariko ntago wabyumva nyine none se Ana maze kuryamana n'abagabo bangana ego ntago nababara ntago babara bare nose reka ngiye ngende mwibare 10 aya ni nka veni wenda oya se angaye veni uvugisha ukuri abagabo veni abagabo veni barenga 20 barenga nyine ni bangaye bagushimishije ukona nyine birarinze byadanje ni nka 5
wa mbere byari bimeze neza cyane byari neza. Nyine mbwira nyine position yakoreshaga ni gute? Aya ntabwo ari ngombwa ko tubivugira imbere ya kamera. Yarazamuraga se cyangwa yaramanuraga kakajya hasi? Cyane yarazamuraga. Nyine vuga ute se karamanutse cyangwa karazamutse? Ako nyine hari ikintu nifuzaga kubwira abantu badukurikiye. Ni ikihe? Nyine urebye mfite impano yo gukina filime. Oya se Cyane rwose nkatenzi mwiza. uri no mukinnyi wa filime? Ntawe ibyo narinze. Ntabwo ujye mbona abantu bari hejuru yanjye nyine ngo dukinane. Amahirwe ntabwo njya nyabona. Ese utajya ubashakisha kandi ngo uzi wakitinga bya dani? Si unabashakisha gute nyine nzaba mbashakisha. Bajya bavuga ngo vuka imbwa imanuka ihiye, wabona nanjye yanjye izamanuka ihiye. Ariko ni nabyo pe wazagucya ugakubita ukabona ari aho ugeze. Ubu muri make nose so wanyina wakarira ndabana nyira dukurikira vuga ati no umuntu ararenze. Acting turebe. Acting ho unarira nyine. Reka dukinane. Okay, je nyina ndumugome niyo rore yanjye. Uri umugome? Ntabwo nashaka gukina nitonze wapi. Nga nari ikintu uri umugome turebe. Aya ntabwo byakunda. Ya nyine iwe bikino ubinyiniraho nyine. Ubinyiniraho. Twagiye. Ubwo rero wowe ukuntu tugiye gukina wari umugabo wanjye. Nyine ubwo nagufatanye nihabarara. Twagiye. Okay, mugabo mwiza ngo mbwira ahantu uvuye izi saha. Mbwira ahantu uvuye. Na soni ufite wowe uranca inyuma. Uranca inyuma. Hakuzuka abagabo b'iki gihe musigaye nta bwenge mugira. Nta bwenge mugira. Uko umuntu atarabacira inkoni niyo mpamvu kudakubita imbwa byorora umusega. Ndishakira abandi bagabo wenda abona ntacyo umaze. Ariko ana sikurenze pe. Aseka mubwiye. Mana yaje abantu badukurikiye zamure. Batuzamure nyine. Batuzamure nyine. Harimo abantu bafite impano ziba zicaye. Ariko ibyo uvuze nibyo mbonye ubishoboye pe. Ahubwo ikintu navuga ku bantu badukurikiye mujye muri comment mutubwiye niba ashoboye cyangwa adashoboye. Niba ashoboye dushakishe aba umuntu wamufasha. Ntabwo urabona na mikisi. Wapi? Baseruka kuko. Wapi? Nta numwe mwahura. Basabe ngo ati iki n'iki nyine bazaze bakuzamu. Ndasaba Miki na Nyambo abo ngabo niba nikundira cyane ni nabo mpfana. Nibo nsaba nyine ko tuzakinana. No wifuza yuko ko bakuzamura abantu ukajya ahantu hadanje cyane. Akomeze neza. Ego kumana. Mva daryoshye undi. Ntabwo wabyumva. None se ko tugiye gusoza, ubu nitumura gusoza rero tujye. Njyewe subizi se hahandi. Yigo, narayikubwiye wa mukobwa. Waretse ibintu byo kujya mu bagabo. Kandi bazaye gutera. Inyura he? Surareba ndi ikigoryi agapira k'amezi 5. Kashiramo ngashyiramo akandi. Ubu kamaze kugeramo. Cyane rwose. Kandi reka mubwire. Hatagiyemo inda. Hajyamo agakoko. Nyine hatagiyemo inda hajyamo agakoko. Kambanze nkubwire. Bara abakobwa batera inda nibo baba babyiteye. Ntabwo umuntu azanga apfe kugutera inda. Happy nibo baba babyiteye. Ese niba ugiye ukitubaza imbere y'umugabo w'abandi ubuza ari bugukorera iki? None se kamubwire mu gihe atagiyemo iyo nda ntago ajyamo akaruka gakoko nyine kakabazo rwose nyine. None se bazajya bakoresha condom? Urishwa yuko mujya muyikoresha cyangwa urimo abandi batajya bayikoresha? Tune twose tugishikore. Ego se dakwecyo ngo bimarira iki tune? Njye zikunda kubona gase ntabwo urimo abantu batajya bakunda condom. Sawa nyine. Shaje ubyihora wa muhungu. Utayikoresha se wakoresha iki? Icyo nakubwira stop sibyo. Kubera iki? Agakoko katazajyamo. Kajya ariko kanyuraye. Mu hagati y'amaguru. Condom zimariye iki? Urambaje ngo kajya he? Kaca hagati y'amaguru. Reka. Uwo sinki. Muhaza kaye kabazo se. Uri wikinisha. Aya? Ntabwo byakubaho. Ntabwo byakubaho. Reka se rakikinisha ne mbona abagabo simana nawe sinzi pe. Kandi njya numva ki ngo abakobwa kuya babuza abagabo
ngo bakoresha inuza kokombure izina rya se uwo sinjye abo ni abakobwa nyine baba bafite ikintu babura mu bwonko. none se nkubaza yafashe kokombure akayishyiramo igerayo cyane ntabwo igerayo? Ntabwo mbizi. Oya nyine ntusure umukobwa ubizi nk'uko bafatira nuza igacamo nyine ikagerayo. Impamvu nabizi nuko narabikora. Ahubwo hari umukobwa numvishe ngo bajya bakoresha inuza, ngo bajya bakoresha imineke. Agafata umuneke agacishamo gutya nyine pa. Ntabwo mbizi sidabikora. None se ubwo umuneke ntiwavunikiramo? Ntabwo mbizi. Ntabwo mbizi pe. Ntabwo ubizi? Kandi njya numva avuga ngo ati ngo kandi ngo umuneke ngo ubitanga bya danje. Sha simbizi nyine. Ntabwo ubizi? Kandi reka nkubwire wa mukobwa ibintu byose uzajya ubimenya. Ya. None se nicyo wabwira abantu nyine badukurikiye? Ikintu wabwira abantu badukurikiye, ndabakunda cyane kandi ndabishimiye, mukomeze kudufollowinga. None se nkubaze se nicyo wavuga urumva ku bakobwa, nicyo wavuga ku bakobwa batwara abagabo b'abandi? Kiri ikintu babwira cyangwa iki cyo wavuga? Abakobwa batwara abagabo b'abandi niye nama wabagira? Cyangwa abagore batwara abagabo b'abandi? Abagore cyangwa abakobwa batwara abagabo b'abandi. Abakobwa mutwara abagabo b'abandi, please stop ku mugabo wanjye, genda vuna bote. Niye nama unyine ukavuga ati nyamuneka ibintu murimo mureke nta kirimo cyane rwose, ahubwo biba byiza mwarika mwa abakobwa mwe, kuko gutwara abagabo b'abandi muba muhemukiye abantu pe. Baba bahemukiye umuntu baba batwaye umugabo, kuko nyine niba barabyaranye nk'abana bane, ese abo bana babyaranye bazakura batazi se hejuru ya wa mukobwa w'imyaka 17 18 utwaye umugabo w'abandi? Ntabwo ibyo bintu ari byo pe, mwisubireho. Bisubireho? Ya. Akoni nabyo uzi ikintu ngukundira ndiko gushyira mu gaciro cyane rwose. Ibyo ndabyubaha bose. Imana izajya igwera umugisha naho ngo cumura bya danje. Cyane rwose za Burundi. Okay, nizeye ko mukomeje kumererwa neza aho muri hose hagiye hatandukanye. Uno munsi nongeye mbagarurira umukobwa urenze cyane witwa Ana. Ikiganiro cyacu kigeze ku musozo. Ana, nicyo wabwira abakunzi b'Ubumwe Media? Abakunzi ndabakunda cyane, mugire ijoro ryiza cyane nyine pe, ntago babyumva. Ana ashoje ababwira yuko abakunda cyane abikuye ku mutima. Nanjye icyo nababwira mbakunda mbikuye ku mutima, kandi ibyo mukora nanjye mbona yuko natwe ko bitugeraho. Ni Dr. Lumumba, ndabakunda cyane. Ciao ciao.